abadepite bagize komisiyo ya pake barimo barumva ibigo binyuranye kugira ngo bisobanure uburyo byagiye bikoresha umutungo wa leta. Uyu munsi rero bakaba bakiriye wasake, tukaba turi kumwe na mugenzi wacu Jean Paul Turatsinze. Jean Paul, wiriwe neza? Wiriwe cyubahiro. Jean Paul, wasake bakiriye uyu munsi ni ikigo cyagiye kigarukwaho inshuro nyinshi igihe bayakiraga bavuga ko yakoresha umutungo nabi. Ibibazo byarakemutse cyane, ubu ngubu niko babisanze. Cyubahiro, nakubwira ko ibi biganiro byahere kuva ku isaha ya saa mbiri za mu gitondo kugeza n'aya masaha, baracyagaruka ku bibazo byinshi byagiye bigaragara muri iki kigo cya WASAC, byaturutse muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta. Ikintu rero kiri kugenda kigarukaho cyane ni uburyo iki kigo WASAC gishinzwe gukwirakwiza amazi, isuku n'isukura, gisaba ingengo y'imari muri leta, nyamara amafaranga kiba cyacuruje hari abaturage hirya no hino mu bipangu baba baravomye amazi, ariko ugasanga ayo mafaranga ntabwo yigeze agaruzwa. Ahangaha rero hari kugaragaramo ikintu cy'ibihombo, aho usanga harimo ibinyuranyo by'ibihombo by'amafaranga akoreshwa mu gutunganya amazi ndetse n'ayinjira muri icyo kigo akajya mu isanduku ya leta, ugasanga ni amafaranga make. Ikindi nanone, hari inganda nyinshi zagiye zubakwa hirya no hino mu gihugu, aho bagiye bagaruka ku nganda zigera kuri 18 zubatswe, ariko ugasanga inganda 10 zonyine nizo zitanga amazi ku kigero kiri hejuru ya 75, izindi zose ziri hagati y'ikigero cya 38 na 72. Washyira muri moyenne ugasanga zitanga amazi ku kigero cya 55 n'ibice bitandatu. Iyi akaba ariyo arizo mpungenge abadepite bagize PAC bafite, bavuga ngo ese ubu koko niba gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 ari uko mu mwaka w'2024 tuzaba twageze ku kigero cy'100% abaturage bose bafite amazi, ubu ngubu ibi bizagerwaho hakigaragara ibyo byuho by'amafaranga n'ibihombo byinshi. Rero hari imishinga myinshi yagiye igaragazwa n'abadepite bafite impungenge yuko ibibazo byagiye bigaragara muri WASAC kugeza n'ubu bikaba bikigaragara bigatera leta igihombo, aho hari nk'imishinga yagiye igaragazwa aho batse amafaranga agera kuri 1,900,000. Iyo mishinga irazamuka igera kuri 1,200,000, kandi niyo mishinga ntiyagerwa. Ahangaha rero niho bari kugenda bavuga ngo ibibazo bikwiye gushakirwa umuti. Ahangaha hagaragaye kutanyurwa kw'abadepite ku bisobanuro byagiye bitangwa n'abayobozi ba WASAC, aho bagiye banasaba imbabazi ko bimwe byagiye bikorwa ari amakosa, ariko bari gushyiramo imbaraga kugira cyane cyane mu bitabo by'ibaruramibare kugira ngo abakozi b'ikigo WASAC bikubita agashyi barebe uburyo uyu mutungo wa leta ugenda unyerera hirya no hino, kandi n'icyo wari ugamije utakigezeho, kugira ngo barebe uburyo byakemuka. Rero n'ubu ngubu birakomeje, ariko mu kanya gatoya baraba basoje hafatwa umwanzuro. Ariko ikigaragara ni uko abadepite bagize komisiyo ya PAC batanyuzwe, ahubwo hari byinshi bari gusaba kugira ngo WASAC ikosore amakosa menshi agenda yigaragaramo, kandi ibibazo biba bimaze n'imyaka myinshi cyane bigaragara bigenda bigaruka. Urakoze cyane Jean Paul, wenda turi buze kubigarukaho amakuru yacu ataha. Urakoze, nanjye ndabashimiye.